Hari igihe utekereza imishinga yo gukora, ukayipanga neza, ukumva izakugeza heza, ugahita wumva wabaye mushya, ukibona wageze ku ntsinzi, ukiyemeza gukora uko ushoboye ngo ubigereho, ariko ikaza kwicwa no gusanga uwo mushinga uzagutwara igihe kinini, ugasanga imyaka myinshi uzayimara ukora ariko ntacyo ugeraho, ugatekereza ko uwo mushinga ushobora kugenda neza cyangwa se ushobora gushya, ariko ibyo bikaguca intege. Ariko mbere y'ibyo byose, nagira ngo wibaze aka kabazo: ari ukubaho neza umwaka umwe ukabaho nabi mu myaka isigaye, ari no kubaho nabi umwaka umwe ukabaho neza mu myaka isigaye, wahitamo iki? Reka tuvuge ko uteguye umushinga ugasanga uzagutwara imyaka 10. Iyo myaka 10 akaba ari imyaka uzamara uwukoraho ariko utaragera ku ntsinzi yawo, cyangwa se iyo ntsinzi ushobora kuyigeraho mbere cyangwa nyuma y'iyo myaka 10, ariko ugahita uvuga uti: "Imyaka 10 ni myinshi, ntabwo nayitakaza kuri uyu mushinga ntizeye neza ko uzanarya." Ugahita wibaza ukavuga uti: "Reka njye kwiryamira, njye kuryoshya ubuzima, ni bugufi." Umushinga ukagenda ukawushyira ku ruhande, ukageza ukawureba ukavuga uti: "Yaba ari kuzantwara igihe gito mba nywukoze." Imyaka 10 ikarinda ishira ukiri muri ibyo, wowe uvuga ngo igihe ni kirekire. Iyo iyo myaka ishize nibwo usubiza amaso inyuma ukareba igihe wagira igitekerezo, ugatangira kuvuga uti: "Iyo mbimenya ngatangira ubu mba ndangije." Nibwo uhita umenya neza ko watakaje igihe, nibwo umenya agaciro k'igihe watakaje. Uba wari wabaye nk'umuntu utekereza guhaguruka ngo ajye ahantu runaka, yatekereza ko inzira imujyana ari ndende agahitamo kuguma aho ari. Mu by'ukuri se hari aho bimugeza? None se aba atekereza ko aravaho gute kandi adahagurutse ngo agende? Sinkwifurije kwicuza udashoboye gusubiza igihe inyuma ngo wikosore amakosa wakoze. Sinkwifurije kandi kumenya agaciro k'igihe waragitaye. Haguruka uyu munsi. Niba hari ikintu wahoze wifuza gukora, uyu ni wo mwanya. Gikore. Kirye cyangwa gishye, ariko ntutinye kugerageza. Hari umugani uvuga ngo ukura utabaza ugasaza utamenya, ariko ngenda ndakubwira nti nubaho utagerageza bizarangira ntacyo ugeraho. Hari n'undi mugani uvuga ngo gerageza utsinde cyangwa unanirwe, ariko ntunanirwe kugerageza. Kugerageza ni urufunguzo rw'ubumenyi bwose, ni intambwe utera ikaguha ububasha bwo kumenya byinshi utari uzi. Ni ipfundo ribumbatiye ubushobozi bwawe. Bukoresha ugerageze ibishya, utinyuke impinduka, wakire uwo uri we, wisobanukirwe. Ndagushimiye wowe nshuti mukunzi kuri iki gice cy'ikiganiro Karahanyuze Style. Dore igitekerezo cyawe unyuze muri comment, wifuza ko twakugira inama, kandi watwandikira kuri WhatsApp cyangwa ukaduhamagara unyuze kuri nimero iri kuri écran yawe. Ntiwibagirwe kandi gukora subscribe. Njye nari Ashille Songa, iyi ni channel yanjye Ashille Songa Love.